Bon, les premières fois, j'ai tapé les photos. Tu as vu ça aux télévisions. Mon ami, il m'a appelé Frank Lomami. Ubwa mbere nateye ipoto warabibonye ku TV. Nyuma yaho Romami Frank arampamagara arambwira ngo hari ibintu bashyize mu izamu bivanemo urahita utsinda. Nahise njya kubikora nyuma y'iminota ibiri mpita ntsinda. Ubundi mbere y'umukino numvaga ntameze neza, ndwaye, mfite umunaniro, umutwe uri kurya. Ariko nkimara kubivanamo nahise numva nkizeye, numva mfite imbaraga. Ntabwo ari njye wabishyizemo, n'uriya munyezamu wabikoze, mwese mwabonye amashusho. Icyo nakoze ni ukubikuramo gusa, sinarebye ibyo ari byo, gusa nabonye bimeze nk'urushinge rwo kudoda. Tukiri muri lokal naganiriye na Yves mubwira ko ntameze neza ntari bukine. Arakomeza arambwira ngo ugomba gukina kandi uratsinda insha Allah. Ndihangana mfata imiti ndakina, gusa n'ubundi Romami yari yambwiye ko abantu bose babizi ko iriya kipe ndetse n'umuzamu wayo bazwiho kuroga. Nakinnye muri Tunisia ariko ntabyo bakoresha, ndetse no muri Mali ntabwo babigaragaza kuriya. Non, en Tunisie, j'ai joué en Tunisie. Non, il fait pas comme ça. Au Mali, non, pas comme ça. Non, même au Mali, pas comme ça.